Mu muhanda mvukamo, mu bahanga njembamo, iyo mfashe mic ndapfukani gis top knock mass speakers. Nandukanya na devils hagati y'ishyano n'ishyari hagati y'ishyiga rya tukuye n'iryira buyenda cyari inkende ndacyashaka ndacyafite icyaka mu shebu rotesha imbesho ndi no sex wipeveye yeye ku giti cyanjye kimbwira bushari ukambwira Riderman hari ikintu kimwe nshobora kugarukaho mbere yuko mbagereranya. So kugira ngo ube regent bigusaba time yo gutangira, ugira aho utangirira naho uhera. Nukuvuga ngo ikibuga buca yajemo, nukuvuga ikibuga Riderman ya jemo cyari kibuga cyo gutangira. Bwango bifite uko nawe byamugoye kugira hagere. Nge navuga ko muho mu buryo bw'ingorane kugira abafata ikibuga buca bya byaramugoye cyane. Bakore hip hop ariko babishyizemo discipline. Yewe basaza. Ese simbigire hora wanda. Kotsi. Yewe. Yo nanga tuba turimo turakubitana kurasana niko bavuga. Uba muri kurasana. Ninde mumaze kuko munaho gaho. Eh umusaza wemereye nabi kuko bari kunyigisha. Extra maniga. Yo nabyutse mu gitondo maze mbona kazuba kararashe mu kazuba nabonaga nawe nakubonagamo. Yo niga. Mbona abantu benshi cyane batagira urukundo ababyeyi biruka nkaba fly flying a ego. I'm incredible ndikaga sozi kazahorera kandi muhumure urugamba ruri hafi soldiers mukanure reka tuve hasi duhangane n'izi problems dames momo mwanya mpanze mpigi pin the box ngino mfumba teni wa wema love ni wo mpari mbere yo na mu bukonje kirizi nigiz ndabizi kondi bad boy bye bye KM Chakarong have na house new kev long time that is left chamuri had love benshi baratwenze this none uyu munsi dore baranyiheshwa ama peace au komureba hafi poor blind nibwo mwamenye ko what gets a brand comes a brand nibyo mwakoze kuko nje mfite my ndabona ahantu mwakwamiye abasaza nabo kugisoro Sasa nari kwandika uturongo se cyake koze hip hop nta kantu kanye rero aha ngaha ndi na hantu ngira ngo nageze mu baraperi nago nakwirirwa mbavuga ngo nirirwe mbasobanura gusa ikiganiro cyacu mukomeze mudukurikirane ni kuri mikro za IBM TV. El Slim Bean Extra aka Black Ego mu muhanda mvukamo mu bahanga njembamo iyo mfashe mic ndapfukani gis top knock mass speakers nandukanya na devils baho kubganje nta labels hagati y'ishyano n'ishyari hagati y'ishyiga rya tukuye n'iryira buyenda cyari inkende ndacyashaka ndacyafite icyaka mu shebu rotesha imbesho ndi no sex wipeveye birahuri ibinzi ti amaso keep my high kumunera swing na tibita bapfungira umutaga ufite ncuri byondurwa bosho bwa kampanye black man slang ni umuryo utukura ku mutima na kanyinje roho yo I'm 6b call me 6 rio 6 usa. Yeah, okay. Je suis Fox. Je voudrais vous talk. Fox emesha nkoko cyangwa shemesha. Ni gandarenze mu kiwanja, nyeganyega nkumene ishwanga, maze mvera pfite cyanga, ni gandarenze nge mfite ikamba, muzinge mutahe mukwame murya mbenye nkumeze nyobora ishyamba. Mureke mbavune mbavane muri game maze mbahereza impamba. Yeah. That's your boy Fox, my nigga. Dame ni murumuna wa Chase. Ni kuvuga iki kibugo ubona iyo ngutsinze bashobora kubona na gutsinda no ku rugamba izi ni hasomba ndi gu struggleinga ndeba ahantu nshobora gukoma umuntu nkuko ushaka lali cyane uhangana cyane ushyiramo ubuhanga bwose. You see iyi game ituma umuntu aba agira open mind kandi urabona umusaza mumereye nabi nago ibitekerezo biri hafi brother bro nkuko wabivuze nyine iyi game ikintu idufasha yani open mind igufungura ubwonko ni ikintu ukoreshamo ubwenge bwinshi mbese muwamubarana ni ukuvuga ngo ubara umuntu nawe akubara avuga ati yakubise hirya nanjye reka nkubite hano
ubwo rero uwabaza undi cyane urumva ko aba yamukubise ariko nyine umusaza ntago arankubita nanjye ndacyahangana hano tuvuye kuri dame ahangaha tukaba tuvuye kuri dame tukinjira ha hantu hacu ubundi ko hano ngo ari ni ku gicumbi cy'imizi ya hip hop nkuko tubizi mu Rwanda ewana KMC Kimisagara Kamenge City aho niyo ayo niyo makaritsiye duherereyemo maginga ya ngaya nagira ngo nsaba aba bagabo wenda kugira ngo izi nka zanyu zitaza no gupfa ngenzi bakurire mu nzira ahubwo mbasigire mike ahubwo munyumvisha aho hantu Eyo narugo tujya dutinzamo maniga I got paper now my pen which man I am perfect man we said what you write what can write take amora muri fight inkovu buri side mbira mo fite mine mbira mo ndi hasi cyane cyangwa ndi hejuru ubwinshi bw'amakuru muri public the heavy way recognize yourself mbere yukumenya who I am nanjye singe brothers generation imbima I believe in God buryo ngiye nkunda bose umutima bring your map yo hindura map shire huru fatiro mu note y'umuziki do de mi fa sol la si do ishyamba ryabo twari munza amashami twari igize amazi magari guyoga magazi pakotash mereza beat mindure besh a big dream ntegereza umunsi nzaza nk'urugamba ni ngabo bro je suis fox je voudrais vous talk fox emesha ngo cyangwa shemesha nigandarenze mu kiwanja nyeganyega nkume nicwanga maze mvera mfite cyanga nigandarenze nge mfite ikamba muzinge mutahe mukwame murya mege nkomeze nyobora icyamba mureke mbavune mbavane muri ge maze mbahereza impamba muvuza impanda abandi mucuranga inanga naje nzanye iminanda ndabizi neziza mpimikanda district muvuye mu mipango abandi mugabanye mipango niga muzinge muta yo this is your boy fox my nigga yo duri kigali da intege imisi ku mashida amacozo temba kwiyo munzu umwanzu aragatabwa ngo incuti iragahabwa nge nkora ibyiza ntama beef ngoma tuna ceza cyoni tuna panda gomani yo mikanda ubundi tukabyina umvizo mpanuro ibyo turimo nakazi kibazo cyoni kimwe kidutera gutinda kigatuma duhinda no guhinda mu gukunda bigatuma sidifunda kuko nge ngwe ngukunda gusabye kugirinda gutazoka mu gahinda rekana nibyo byo bwenge gwikugira hasla gutuza kuri gwa guteka bikubera inzira ngo iyo nabuze hose niyi papishira bize bakuni njyana zanjye neza nkuko narahiye kwijwa ingenda arenze microphone niyo ntwaro nzakomeza jiska fashika mba by'umuzika yo bounce like this gonna be my last night no stop nimutuze mbahe kuma adverse on top niyo nkiri nubwo bakingira four kuko zino nzira ncamo bagotewe mu mifariso ndi tunyegereza mic kurashaye nyongera ma like kuri umuti nanjye nkore fight kuri yo bwabaguza ufate tight fata gataro cyangwa saka bike urazo sange ndi feel bad tuzambona kandi usange ndi fine nkwakirize juice wigurire wanjo boss nyigi sas n'umumaso zukoroga face umunyeshuri karase class nka diaspora ubonye vacances bayelo turi eri fonse cyangwa padiri utoretse charge turetse charge nigabona abana bose ari niki minad bari kuri kasha abana baga habwo umugisha nanjye mu gikoni gikoma mba nshigisha Okay dore ntafite undeberera ntazo kwejo nzamera gusa ibyo ntibikuraho ko mfite umwami undeberera nubwi life ari urugamba gusa ejo muzemera nubwi rap mu Rwanda ntacyo muyigenera ibyacu bizwi na nyagasani ni w'unkuri sari n'ubanyomozi yo bashatse kugira ikinyomukuri iby'isi nibi byatumye gahini yicabedi ntubone bagusekera mu mitima n'ababedi birirwa mu masinagogi basoresha ubuceri aho kuyafashisha abakene bakayagura za Ferrari murarye muri imenge dore witekaje guhana abirirwa mu mihana barya ipenzi n'imihama murarye muri imenge dero witekaje guhana ubundi muzika yanyu ihagaze gute iri gukorwa gute ko numvishe mwese mu byukuri tarayo irahari tara irahari ariko se muzika yanyu ubundi ihagaze gute muri no kuyihe level nda mu Rwanda ubu ngumu mukurikije aho muzika yanyu iri nuko abantu bari kuyakira dere kuri extra ya urakoze cyane msaza nuko uvuga ngo nge yenda nko kugiti cyanje music ya umunara cyakora rabizi kibintu gucika intege urakora ugakora kagira ibintu ugeraho nyine kuko urabizi ntabwo wapfa kugira icyo ugeraho utarabanje kugira icyo utanga nyine ya ibyo dutanga rero turacyabitanga turacyakora practice nyinshi adusanze muri practice turacyakora indirimbo nyinshi mu ma studio zirahari mfite na album X chapter 1 urabizi nayo iri gu trading umuhanda nyine ku mbuga hose umuntu ababasha kugira uko abagerageza kugira ukuntu yayi pushing ikagera hejuru ni kuvuga ngo umuntu aracyakora nyine ibyo bikorwa bya music kugeza isaha nta kibazo kabisa
Yeah, ubundi music nje kuntu nyifata nk'umwartiste, music ni ikintu gikura. Music ni nk'umwana ugenda wi develop step. Ejo yararaha ejo yagiye hariya na music rero ni kimeze. Irifo ugenda ukora ibintu byinshi ugategura niko ejo bundi bibyara ikintu kinini cyane. Buriya music nziza ntago ari ya music usanga umenemo ngamafaranga menshi kurenza uko wakoresha tala. Ubundi music igomba kuba ari ibikorwa action. Ni nabyo turi gutegura. Ubu nanjye mfite album ndi gutegura. Maje gukora nka marikodi agera nko kuri 6 aho ngaho. Ndaburaho nandi hari na track cyacya nenda gusohora na video vuba cyane muraza kuyibona kandi uno mwaka ewana turi gutegura ibintu byinshi kandi tuzabigeraho. Yeah, first of all wundi brother, music ni life, ni ikintu gikomeye, ni inkingi ya mwamba muri twebwe. Niyo mpamvu buri munsi tuduhangana no kugeraho tugeze amazina yacu, ariko still turacyari muri bya bintu bya Dr. Dre, from nothing up to something. Turi kuva ahantu hasa nkaho hatariho twimukira ku rundi rwego rwiza rushimishije. Nubwo wenda inzitizi zitabura, turi kugenda duhura n'inzitizi z'abaterankunga, management ni ikibazo, ariko twe ntago bitubuza gukora. Track turacyazikora ijoro n'amanywa, buri gitondo tubyuka muri practice. Mbese umuziki twawugize life, ni wo mucunguzi, niyo turufu yonyine dusigaje. Urabona aba people baranyotewe cyane, kandi imitima y'abanyarwanda hari byinshi cyane ikeneye kumva. Ibyo nibyo dufite rero, that's why I do music. You gave me brother, ni ukuvuga from nothing up to something. That's how it is. Bablos, nk'abaraperi nagira ngo hari ikindi kibazo nagira ngo mbabaze. Urabona muzika yacu ubu ngubu kuri kino gihe, wenda hip hop niyo turiho aka kanya, hari izina Bushari, hari ukuntu rishobora kuba rije vuba mu mitwe y'abantu nka virusi byirukanka cyane, ariko hari abantu babasaza ari nka Riderman nawe uturuka muri zikaritsiye turukina. Abantu bashobora kuba baramuritse za album muri za 2008 iyo kera, nabo hari ukuntu hip hop yaho y'icyo gihe muzika yari ihagaze yari imeze. Ndagira ngo mumbwire wenda itandukaniro riri hagati y'abo bantu, cyangwa se mwe nk'iyo mugiye kubakompara mubakompara gute, ku kihe kigereranyo nk'abaraperi? Yeye ku giti cyanjye kimbwira Bushari ukambwira Riderman, hari ikintu kimwe nshobora kugarukaho mbere yuko mbagereranya. Hari kuba legend, hari no kuba umwartiste uriho muri icyo gihe muri ako kanya ni wowe tubona. So kugira ngo ube legend bigusaba time yo gutangira, ugira aho utangirira naho uhera. Riderman afite aho yahereye, shobora kuvuga ko muri uno muziki wo mu Rwanda by'umwihariko muri hip hop, Rider hari ikintu yakoze kigaragara, afite guma guma n'umubare wa track afite, ntekereza ko ntago wawugereranya n'izo Bushari afite. Ariko Bushari nawe iyi ni ya point Riderman yatangiriyeho, ariko aho bitandukaniye, Riderman yatangiye umuziki navuga ko ni mu isi ya naroge, ntago byari biri kuri uru rwego, ntago twari dufite Instagram itwika gutya, izo WhatsApp zose ntago trending, byari ibintu byiza. Ariko right now Bushari abaye umustari 2018 2019, ndakeka abana barahari bakeneye kumva imiziki, bari kujyana n'ibintu bishyashya, niyo mpamvu ubona bari kumupushinga bigasa nkaho yabaye icyamamare, kandi nyamara he still aracyari muri bya are nawe aracyari gushaka izina game nuko nabagereranya. Urebye hagati ya Bush na Riderman, undi urebye level bariho ziratandukanye cyane. Bush ibintu bye ni bishyashya nyine, tu ni ibintu biri kuza, ariko ntago byari byagira fondasiyo irenze cyane, gusa nabikomeza byo bizamugeza kure cyane. Riderman yakoze kera, yaraje afatirana abantu batari bajya mu muziki ari benshi batari bamenya music niki, aheraho ngahita afata arabikomeza. Gusa nawe ni umuhanga arabizi, ariko we hari ibyo yagezeho, we hari ibintu yubatse. Still Riderman ubu yanabishatse yakubaka lebo yiwe ku giti cye, cyangwa se akongera kubaka Stone ko yari yubatse mbere. Urumva we ibintu bye birimo bije cyane, ariko Bush ibintu bye biracyari gutangira, ariko nawe akoze akaza gakora cyane yazabigeraho. Gusa nubwo bahari natwe turahari, twebwe tugiye kubazanira ibintu bishyashya, ntabwo dushaka kuza nk'uko baje wapi, bo bafite inzira we baciyemo, ariko natwe hariyo tuzacamo.
so buri umwe agira inzira yiwe bafite uko baje natwe dufite uko tugiye kuza niyo mpamvu turi kuza twebwe tugo album yose tugutegurira mu gihe mbere wakoraga tracking ukaba wafashe bikagaragara ko ubizi ariko ubu ngubu umuntu ushoboye ntago ari uko umuntu yaje ngaza n'ikintu kimwe umuntu dukeneye n'umuntu abanyarwanda baranyotewe bakeneye kubaho ibintu byinshi bo bakagenda buri muntu afata icyamwoza roho yiwe akurikije nuko yiyumva cyangwa se na life yiwabayemo kuri uburyo rero no gukora ibintu byinshi then abantu bo bakagira gute bagahitamo yep. Yo murakoze kuri icyo kibazo ni kuvuga ngo eh hagati ya Butcher na Riderman njewe mbifata nkaho ni kuvuga ikibuga Riderman yajemo cyari ikibuga cyo gutangira cyari ikibuga cyo gutangira bivuga ngo nimba mwaratangiye umuziki mukiri bake hari uburyo bw'imyorohere hari uburyo byakoroheraga cyane kuba wajya muri game ni kuvuga ngo ikibuga Butcher yajemo ni kibuga cyari gikomeye murabizi ari harimo abarapiri benshi cyane na nubu wango bifite uko nawe byamugoye kugera hagere nge navuga ko muho mu buryo bw'ingorane kugira abafata ikibuga buca byaramugoye cyane ariko wenda mu buryo abagenzi bange bakomeje kubivuga nk'umuntu w'umu legend watangiye kera ya buryo utangiye ikintu kera imyaka ntago ibingana wango ushobora kugira umwaka umwe ufite ibikorwa na ukagira imyaka 10 ufite ibikobwa ibyo bikorwa yo by'imyaka 10 yawe hari uburyo bigerana n'iby'umwaka umwe wanje kuvuga ati se ibikorwa bimeze gute uyu nguyu asa nk'uwakoze cyane mu gihe gito uyu yakoze cyane mu gihe kinini ugasanga nicyo kibazo gihari gusa nge nemera ko byanze bikunze Riderman yaje kera pe ni umu legend ariko Butcher yaciye mu nzira zikomeye niko navuga kugira ngo agere kuri ibi ngibi Yes, nkuko tubizi hari gihe injyana ya hip hop mu Rwanda yari iri ku ntebe ariyo ihagarariye muzika nyarwanda buri muntu wese yumva hip hop ndetse ni nacyo gihe abahanzi benshi banatwaragamo ibikombe bigiye bikomeye kurusha ubu ngubu bitandukanye n'iki gihe muri icyo gihe twabonaga amazina y'aba Riderman ari gushininga muri competition ba Jay Polly tubabona ba Fireman baza ba Green P abaraperi bagiye batandukanye Tuff Gang urabyibuka ku byabwayo Diplomat ibintu yakoraga abaraperi nk'abo ngabo urumva icyo gihe hari ahantu hip hop yari iri hari intebe yari iriho muri kino gihe umuntu ukurikirana muzika cyane abona ko hip hop ntago iri mu kazi cyane ubu niyo babaje muri hip hop ikunzwe n'umuhanzi umwe gusa dushobora kumva Bushari sibyo ndumva ugasanga abandi bose bazimiye kandi ni nibyo bikomerezwa deja biracyahari byitwa ko biri muri muzika ariko njyewe kuri njyewe hari imwe nk'imbogamizi sinzi nimba ari imyitwarire yabo y'abaraperi sinzi iyo urebye ayo mazina yose yagiye yamamara bose usanga bose bagiye bajya muri gereza kubera imyitwarire mibi ngaho baje poli gukubita kuba yakubita abagore ba P-Fly ibiyobyabwenge ba Fireman ba Neggy nubwo ngo izina rya hip hop ryari rikomeye ryose ryagiye risa nk'irishyira mu kangaratete ya ntebe hip hop yari iriho abo bahanzi bakomeye ikibazo nagira ngo mbabaze mwebwe nkamwe nk'abahanzi muri kwitegura mwumva ko mukeneye kugera kuri iyo ntebe mukongera mugahagarira hip hop ya nyarwanda wenda mukayiza muri darapo rya hip hop murumva icyo kintu mushobora ko mwumva mwaba muzagicamo gute muzatambuka muri iyo nzira gute bon ya urakoze cyane ni kuvuga ngo nibyo koko bari abaraperi baciye mu bihe bigoye babanje gukora cyane nyuma bajya mu biyobyabwenge barabafunga bamwe bakubita abagore babonaga nk'amafaranga bakumva nyine ibintu byabaye fresh gusa ntago ibyo ngibyo bivuze ngo ikibuga cyacu ngo cya hip hop niko kimeze kuvuga ngo mu hip hop ni umuntu nk'urumogi ngo umuntu unywa inzoga no mayoga y'inkora n'ibintu nyibyo benshi twagiye tubibabonaho ariko ntago ariko bimeze
nimba koko ufite talent ntibivuze ngo hari ikindi kizayongera cyangwa kigabanuke bivuze ngo se nugera nk'ahantu ugiye kubita nko mu barabo batemera izo nzoga uzakubita gute ni kibazo ni ukuvuga ngo nimba ufite talent ukoresha ibiri mu mutwe wawe biriya ntacyo biba bivuze biriya ni nk'uko wambwira ati umuntu bo hari abantu benshi yego twagiye twumva banabikoresha ngo bagatwara ibikombe ariko ntago wabonye ibyabaye bagiye babibaka nyuma bakibimenya kubera ko basangaga bo ntago bari bo hari icyabakoreshaga na bariya batipe rero ngiye ikintu nabavugaho ikibuga twabasanze muri icyo kibuga yego natwe babituvugaho cyane hari n'abadukekera bakavuga ati ariko se kuri muri hip hop ubwo nakoresha ibiyobyabwenge nakoresha ibiyobyabwenge ugasanga ni ikintu bishyizemo ko hip hop ari umuntu ukoresha ibiyobyabwenge ariko ikintu navuga siko bimeze rwose ntago ariko bimeze twebwe ibiyobyabwenge nta n'ikintu byahindura ku muziki wanjye ariko nkanjye ku giti cyanjye nta kintu byahindura ngiye ikintu nzi ni fanta ya coca nta n'ikindi kintu nzi kabisa kuko ama muslim njye nta nubwo mbyemerewe urumva bro ni ukuvuga ngo nimba barakoze biriya koko ni mind yabo nyine batekereje nabi niyo mpamvu babafunze music bro ni generation bariya cyari igihe cyabo hari n'ababanjirije bagize nabi igihe cyabo natwe dufite igihe cyacu so generation yabo ni kuriya nyine bari bate niko batwiyeretse niko batwiyeretse ko niko twababonye ariko twebwe generation yacu itandukanye nabo cyane twebwe ntago dushaka ngo tuzace uko nabikubwiye uko baje ntago ari twebwe ariko tuzaza buri umwe aba afite inzira zacamo ya bo baje baca muri ibyo bintu ariko twebwe ntago ari byo turimo twebwe turashaka kubaka u Rwanda turashaka kubaka ikintu cyiza tugomba kugira n'abaturage inama n'ibyo biyobyabwenge bakabireka ya urugero naguha abantu bo hanze wenda mu Rwanda nta muraperi w'ibihe byose twavuga ngo dufite ariko iyo ugiye za state tukajya he uzasanga ba Jays bande bose barabayeho neza n'abakire bafite inganda bafite buri kimwe ba 50 ariko twebwe urasanga umuntu akoze hit umwaka umwe ibiri birarangiye no ariko ibyo byararangiye bari baciye izo nzira ariko twebwe hari ikindi kintu dushaka gushyiraho kiramba gihoraho niyo mpamvu turi gutegura wa muziki uri Rio dukore ama album dukore ibintu byinshi ntago twebwe dushaka ngo dukore hit itagize ahantu ivuye no bro hit ijyana n'ibikorwa man ubundi haso zawe nizo zizakugira wowe uzabawe ntago twebwe dushaka gukora umuziki muri angle y'abatubanjirije twebwe ahubwo dufite ibindi turi gutegura ahubwo mbonereho no kwibutsa abantu bakoresha ibyo bintu muntu dukurikiye ewana niba ukiri muri iyo nzira ewana bro wahisemo nabi koresha tara yawe ukwiri ibyo ngibyo bireke yes my brother nge icyo navuga kuri hip hop wenda ku kibazo bari batubajije kuki hip hop itakiyoboye kuki hip hop itakiri ku ntebe ese kuki iyo turebye dusanga imyitwarire mibi yose ari abaraperi ninde wafunzwe ni umuraperi ninde wakomye umugore ni umuraperi ni iki cyacitse byose bikagaruka kuri hip hop mbere na mbere ubundi what hip hop is icyo hip hop ari cyo nta na rimwe kizigera gihinduka nimba tubizi dusubiye nko muri history gatonya hip hop yatangiye ari abantu b'Amerika cyangwa se abanyamerika basaga nk'aho bari mu gihe cy'ubucakara cyane babirabura so hip hop yatangiye bashaka kugaragaza ukuri no kwigaranzura agashaka buhake ariko you see histoire ya hip hop niyo twe tugenderaho na nubu sometimes bikaba inzitizi ku baraperi batazi gutandukanya ese iyo nkomoko ya hip hop uburyo abaraperi bayitangiye bakuru twemera uburyo bitwaraga cyangwa se ibyo barwanaga nabyo bitandukanye twe n'ibyo turwana nabyo mu muco wacu so rero iyo tugerageje gusanisha hip hop n'amateka cyangwa se tukagerageza kureba aho yaturutse sometimes twe bamwe muri twa badafite umutima ukomeye bagerageza kwiyumva muri iyo histoire bagakora ama mistake bagakora ibintu bikomeye wenda mu mutima wabo bumva ko ari bwo buryo bwo kuba umuraperi wa nyawe ariko nge ndatanga advice tureke kugendera kuri iyi histoire ya hip hop tuvuge ngo runaka yarafightinze abaye umustari nange nshobora gukora nk'ibyo yakoze ahubwo
dukore hip hop ariko ntitunibagirwe n'umuco wacu aho turi aho dukorera hip hop gukora hip hop ku munyarwanda no gukora hip hop kandi ku butumwa ukabwira abantu ibyo bakeneye bishobora kubafasha ariko nanone utibagiye umuco so rero impamvu navuga ko hip hop itayoboye muri iyi minsi hari ukuntu abaraperi bari gutandukira cyane kuki ushaka ku livinga nk'umuntu uba muri Amerika kandi uri mu Rwanda yap kuba umustari simbyanze ushobora gukundwa n'abantu ukagira aba followers benshi cyane ukabona n'amafaranga ariko wishaka guhita ubaho nka Dr Dre cyangwa se nka Jay-Z wishaka kuba African Bombati kuki ushaka kujya muri histoire ya hip hop ariko ukayikoresha nabi so nge rero icyo navuga nk'umuraperi nagira inama abaraperi batonya kuri ngewe kuko burya kugira inama umuntu kuruta biba nago bigaragara neza mu muco wacu abana batonya twe turuta twatanze muri hip hop so inama nabagira ni iyi bakore hip hop ariko babishyizemo discipline kuko twe ndumva twarwana urugamba go gukuraho inkuru umuraperi yafunzwe zo gukuraho inkuru umuraperi yakubise umugore ahubwo dukore hip hop irimo umuco irimo ubutumwa twubaka igihugu binyuriye mu kuba baraperi beza bikitegererezo that's how it is yes ndagira ngo dusoza mbaze ikibazo cyanyu mbabaze nti bundi mubona ari iki cyakorwa kugira ngo injyana ya hip hop yongere wenda isubire ku ntebe yongere isugira isagambe wenda nk'icyo gihe usanga umuntu tsindiye gihembo gikuru usange no mu hip hop niki mubona mwese muri rusange ari araba ari mu nzira yo kuzamuka ari abamaze kugafata n'abagafashe kuva na kera mubona ari iki cyakorwa kugira ngo injyana ya hip hop yongere isubire ku rwego rwiza Bon urakoze cyane no kuvuga ngo ikintu ngiye nko kugiti cyanjye ndetse no muri rusange mu bantu duje ibitekerezo mba numva cyakorwa kugira ngo hip hop isubire kuri rwa rwego yariho itume abanyarwanda babona hip hop nka ya yindi itume batumva hip hop ngo babanze bababone ibyo bya bwenge ahubwo bahite bumva ubutumwa ikintu cyambe ngiye numva navuga ni iki nuko nk'abakuru bacu tubahereyeho urumva nta movement ya hip hop iri mu Rwanda numva there is no movement uri kumva umuntu ngo yakoranye n'uyu urumva nti wakumva collaboration ari nko muri Nigeria cyangwa state kuko abenshi dufatira ingiro Afrika yose ifatira urugero state buryo dufatira ingiro usanga Jay-Z n'uyu nguyu Slim Shady yakoranye n'uyu nguyu uyu yakoranye n'uyu ndivuga ngo ugasanga wowe nguha yabafana banje nabo mpaya babo sibyo ariko nimba dukoranye gutyo akavuga ati ya musaza ngenze mu rap narenze muri game yo ukubise flow akumvura mukubise yo drip lag isoka bro wala itiguma mukabati bivuze ngo mugiye ugifite icyo kintu urumva mara utarirekwe oya lago la gayigo ga kuvuga larize arize lawo yifite wazimenye sije man korana n'abantu man movement hip hop ya uragenda ukingirane urumva mara kingirane hip hop yawe ubwo suzavuga ko ntago uri kwifasha mane nago uri gufasha ikibuga cyose ifasha ikibuga cyose nk'uko umunyamakuru ataha interview umuntu umwe nawe nago wajyo uhora ukorana yenda ukora la urugero featuring ababombi bagakora la rugarikuru ugasanga nyine ibyo bintu ni ikibazo mwire kure movement muri hip hop niyo dukeneye hip hop ubundi ni umuco nk'abanyarwanda kandi murabizi umuco cyari cyo so ndagira ngo nsabe abantu kuri kote zombi haba abanyamakuru haba bumva haba bagira gute niba dushaka ko hip hop ishimangirwa baze tuyigira umuco wacu barebe taraba reke kureba watanze amafaranga watanze giti wapi baze barebe talented zihari bazizamure ni nabwo umuziki wacu uzatrendinga ku bindi bihugu kuko bamanutse bakareba zatara hasi twebwe turi ubutunzi bro turi ubutunzi kampani nizimanuke zize kuri bwa butunzi ubu developer twamamariza ama kampani kandi bizatera imbere dutange message twubake kuko buriya ikintu cy'ambere n'ubumenyi buriya utanze ubumenyi cyangwa se ubwenge ubutanze ikintu kigari cyane so tuyishyigikire abayumva tureke kumva ko abaraperi bose bari muri kote negative bananiranye cyabagize gute ni bamwe muri bo ariko si bose so nibaze bamanuke bafashe tara ziri hasi kandi tuzabigeraho ndabizi ya thanks
musaza yaratubajije kucyo twakora ngo hip hop itere imbere. So nk'abaraperi banyabo cyangwa se buri muraperi wese ukunda hip hop, twe mbere yo gukenera abaterankunga cyangwa se ndi umuntu wari wese wadufasha ngo ibikorwa byacu bitere imbere, natwe ubwacu reka dutere intambwe, kuko n'Imana mbere yo kugufasha bavuga ko Imana ifasha uwifashije. Iyo ntambwe twatera ni iyihe? Reka tugarurire icyo cyizere hip hop yatakarijwe, twe tukigarure, sibyo tutarebye ngo bakuru bacu bagize izi weakness. So ntago tuzalivinga ubuzima Pfla yabayemo, ikindi kandi ntituzalivinga ubuzima Riderman yabayemo, twe dufite inzira yacu turi kugendamo. So icyo twakora rero, tugarurire icyo cyizere cya hip hop, urukundo dukunda hip hop twebwe mu mutima wacu, turubyutse turukangure, dukore track nyinshi ubutumwa, kandi tugerageze nanone kwibaza kuri hip hop ariko tugendeye ku muco wacu nk'abanyarwanda. Ntekereza ko iyo ntambwe nitumara kuyitera, nibwo noneho naba baterankunga bafite akantu bazavuga ati wow, iriya njyana ni sawa, ni sawa, abantu bayikora, hari ikintu bari kuvuga cyakubaka igihugu. So buri muraperi ndamuha ubutumwa ko navuze ikondera kandi rigere kure cyane, ryumvikane kure cyane. So nyo ndumva keneye gukunda hip hop, urukundo rwarakonje, dukunda hip hop, twongere tubyutse urukundo dukunda hip hop, ibintu byose bizagenda neza. Ese mwakoze cyane rero abakunzi bacu, mwakomeje kubana nanjye Emson Bakunda kuri kamera za IBM TV, mukomeza no kudukurikirana ku rubuga wawawa ibyamamare akadomo.com. Reka duhereze abasani twari turi kumwe ahangaha, aba barapa bacu muri Kamenge Kem Siri, hamwe mu ahashibukiye imizi ya hip hop ya muzika mu mpano zitandukanye. Kemsiri yo ntangahiti kuva mande to sande simagenda nka yindi sanswe, abapinga ni bande ni bande bazimpande ni mpande bafanke, abisi bakunda guteranya dore ukuntu banteje abaturanyi maze bantandukanye na Kimenye, dore ko bakunda gitinkinyoni. Yo mutube hafi tubikore. Yap. Yo love my meditation combination, yes any relation cuz attention hara bari muri mission yo gusenya location njye nubatse mu mutima ngo bintere motion. Yo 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 gusa iyi mike iriho rubonera ryo nambaye ku mutima komi 6 inkira mu mibare no mu nyuguti hose ndabara. I'm with Foxy na X, I'm 6 ibyamamare ku ntebe. What's up?